Man, sikubona ubushomeri tarakemwa. Ubukene bwaraje. Ntabwo uri Aho kubona mama inzara asigaye ufite. Aramba desa ngo nije kugura umunyu, nabwo akagenda akerekeje. Reka rero nkwereke, ngewe bitewe n'inzara afite, man, kano kamashini nta kuntu wakaguramwa. Kandebe. Ino mashini irakubiye, bro. Siko mama yaraye kumba desa ngo ngure mashini nzakorana ica leta, ndikubona kanateranya agatanye kazima se. Ino mashini nta nubwo nazo zindi zisanzwe rero, iyi ngiyi ifite na YouTube so yumva kuri phone. Oya, ako turayijyana no kuba DJ. Iyi ngiyi ifatisha filime, wanahora none n'ikimenyimenyi kuri YouTube wandikamo ikintu ukagisearchinga. Kambanze nkwereke rero. Bikore ndebe. Iyi ngiyi ikunda n'umunyeshuri wiga, kubera ko kambanze mbereke n'ubundi kwiyandikiramo ijambo rimwe 410, uri kumva ihita ikwereka ko ikunda ikintu cya mbere ikunda gihita kizamo hano. Reba hano, ugahita ukanda hano, hano uri kujya gusearchinga, ugahita wemeza hano. Soma hano handitse ngo iki? Handitsemo. Siko bya bindi ari byo wana. Ukumva rero, bro, none ikimenyimenyi mbanze ngo reka ahantu yanakorewe, uri kumva kwiyandikiramo nanone kano kajambo, uri kumva, bro? Gusa ntabwo wari wemera. Reba none reka mbanze nkwereke n'ahantu yakorewe. Kwiyandikiramo 18022, uri kumva ukandikamo 178222. Iki gihugu nicyo yakorewemo, kandi icyo gihugu ntabwo ari icya hano hafi. Do utega indege kugira ino ngiyi nayo itegera indege kugira njye kuyireba. Dore banza urebe ahantu yakorewe, soma hano, yakorewe mu Budage. Ntabwo uri kubona? Noneho dore abantu bayikoraga shaho bakundaga kujya iki? Reba hano wowe. Uzi ko iterambere ryansize. Iterambere. Iyandikire baburetse wumve, iyandikire 401 ujye gusearchinga ikintu abantu bayikoze baryaga. Emeza hano usearchinge, bakundaga kurya iki? Amagi. Ntabwo uri kubona ko ari igi? Waranditse. Urayama. Ahubwo ino nzara nayikize. Banza urebe noneho banza urebe noneho hano gutya. Basigaye baraja kuri food bari no mu shuri. Uri kumva hari abagabo 61 bagiye mu cyumba, 45 baragwana. Ndi kubyumva, ndi kubyumva. Batatu barapfa. Mbaza ngo bapfaga iki? Kiyandikira hano, nsomera icyo bapfaga. Ndi kubona ari food. Bapfaga ibiryo. Ibiryo? Food, uzi ko twayize kera muri primaire bavuga ngo ni food, ngo ni ukurya. Muracyanareba ni ayo mafaranga murayama. Wowe gutya usigaye unaracata uri mu ishuri. Noneho ino mashini, hari ukuntu uri mu ishuri ndetse akaguha ibibazo akagira ngo ntabwo urabishobora. Iyi ngiyi rero kwejya YouTube irabisearchinga. None icya leta ndagitsinze ni Nawe uragitsinda. Ahubwo reka mbanze kwereka noneho n'abantu bayirindaga, abantu bayikoreye. Uri kumva wiyandikiramo 18022, uri kumva 177, uri kumva 42, ugahita ubona abantu bayirindaga. Aba bantu baba bakomeye. N'ukuntu ikunzwe, yaranarinzwe. Banza urebe hano, usome ijambo rigiye kuzamo ry'abantu bayirindaga. Do mana. Ubona ari abadaso. Abadaso nibo bayirindaga. Si wemeye? Ko ari umuzikara. Ejo bundi turatsinda. Murayama. Ahubwo mbereke n'ibindi se. Noneho umukobwa, hari umukobwa wiga mu wa gatandatu, wumvishe afite imyaka 19, wumvishe sinzi ibyo yakoraga nyine, gusa nyine yabikoraga gatatu, inshuro eshatu mu cyumweru. Icyumweru kigizwe n'iminsi 7. Mbaza ngo uwo mukobwa yitwaga nde? Dom dore akazina ke, yitwaga Fifi. Mashini nawe. Nta mashini mfite, nta interineti. Ntabwo bimwemera. Ndacyabereka. Ubwo ndo kajyaga. None ino mashini habaho ikintu yanga ku buzima, nimba ari uko kijya abantu, simbizi pe. Do. Oya. Mbaza ngo ni igiki? Wumva iyandikiyemo gatatu inshuro eshatu, uri kumva wongereho karindwi, wemeze. Noneho kwemeza nyine no gusearchinga, ukanda hano kuri tudi. Ndi kubiboroka, ndi. Ugahita ujya kuri minus. Dore ikintu yanga mu Ndi kuba yanditsemo dog, kandi nzi ko ari se w'uyu mwana. Dogera. Dog ni imbwa. Yitwa do Nicyo kintu rero kiba mu buzima yanga. Dog ni imbwa. Noneho buriya dog na se w'umwana bagira icyo bapfana. Kandi nawe ndadutinya dog, ahubwo kiri Nanjye kuntera ubwoba. Ndinyaga dog nubwo ari papa. Ntabwo mwe mwanyishyura se? Uri kumva nk'amashini urayamaye do. Reka rero ngubwire, sibyo? Hari 250 mama yari yambaye go kugura umunyu, ariko ndoyamberekeje uyu munsi, sinzi yihaye akabanga. Ndakongeraho 20, gura gigishe ko utashe, ko dore n'imbada zisigaye zaramanutse. Ugabe 270 mwa mashini naguze 57. Ndayaguha niba ushaka tunandike resi. Uzi ko ingina iguze 120 mu Budage? Ntabwo abonye ahantu yakorewe, mwana. N'abagabo ngo nta kibazo, ndakongeraho 15. Ntabwo abonye ahantu yakorewe. Ngo nta kibazo, turakongeraho nawe umuntu w'inshuti ntabwo w'inshuti. watugora, kubera ko nawe urabizi ko amafaranga gahabuze. Nateze indege kugira ngo njye mu Budage. Ntabwo wayibonye? Nabibonye. Nakubise abadaso 1000 babe bayirinze, ntabwo wayibonye? Nabibonye, ariko nawe washiraho ko wakira nyine induze. Nakubise imbwa yatinyaga kugira ino mashini nkundi. Natanze amafaranga 30 kugira bayisiremo YouTube, none ngo 270. Oya, ndakongeraho n'10 basi. Man, kugira ubyemere n'ibindi sibyo, kugira ngo umpe amafaranga yuzuye, reka basi mwereke n'ukuntu abayobozi bawe bose bakuyobora wajya ubabona. Kumva kwiyandikiramo abanyeshuri 33 bari bari kwizereza hanze, bane muri bo batatebeje. Kumva umwe baramufata, mbaza ngo wamufashe yarinde do uno muntu ntabwo abayobora. Ndi kubona ari Dodi, kandi tuzi ko Dodi ni w'uruhara. Ushinzwe discipline. Afite n'umutwe munini. Ubwo se ntabwo remera n'ikimenyimenyi, dore n'ibindi umuntu do kumva wiyandikiramo amasomo 33 yari agiye gukorerwa mu cya leta, uri kumva atatu muri yo barayabura, andi atatu barayakora. Mbaza ngo n'amasomo ninde wari wayateguye? Do no muntu ntabwo mumuzi wese. Ndamuzi, ni Dosi, nawe aje agaragira inda nini, ahubwo iranda ni uko menza arwaye urushwima. Ubwo se Ahubwo si ndago ndakongeraho na yandi 40 kuko nayo yashize mu mwego. Man, yashyiraho 120,000 nayiguze. Oya, nawe. Basi nawe ni inshuti yacu, twaguha make. Induze. Reka nkwereke rero ikintu uri cyo kugira ngo uhite uyemera. Iyandikiremo umunani amazeru abiri, uri kumva amazeru abiri, uri kubibona bo, wandikemo 14556. Iki kintu nicyo uri cyo pe, kandi buri muntu wese akunda kwitwa kino kintu. Urabona hatanditsemo ngo abagabo, nawe uri umugabo. Umve, ukora hano, wowe ukora umugabo, niyo mpamvu ugiye kuyama, si ubibona? Ahubwo uri umuntu w'umugabo. Oya, nubwo uri imbwa gasika, ariko uje urangora mu biganza. Iyi mashini rero, ibiciro ngiye kuvuga sibyo. Sibyo garafu. Ngiye kugenda nje nyereke mama, mumwereke n'ibyo bintu byose wagiye urambwira. Si wabibonye? Nindangiza ndebe ko basara kongereraho 700. Man. Kuri ayo yatange. navuze yongereho 700, nanje uno mwana aranguza 35, yongereho guhereza 1390. Nzi ko abagabo bose baba bafite amafaranga. Oya, nje buriya impamvu ndakigira amafaranga, uko ngiye kugura umunyu mama mberekeza, naje kugura isabune mama mberekeza, nuko kubona nzakiruka. Urabona. Bro, rero sibyo, uri umuntu mwiza pe. Ayo mafaranga, bitewe n'inzara mfite n'ukuntu nshonje, Urayimba, urayimba. Ntinya kuyajyana inyoko ntazayagura.